CELEBOBO Studio. Ngo nimuzakora ikiyedi rero ngo murashaka kubaho ngo nk'abanyaburayi ngo nimwatonora ibitoki ngo ikiyedi wapi reka nze ngikore ubu se ko ndi kugikora murabona mwaye ubu se mwaye hera mwaje mwarubyiruko mwe mukareka kwiryagagura mukaza tugakora ejo nejo bundi ko nabo bazi uko bizamera ko wende ejo bundi haba heza buriya habaye heza ukabona nayo kwibubakira inzu ariko buriya waranabikoze kugira ngo buriya si byakubera byiza muze tujye mu kiyedi Yeah, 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 yeah.